ijambo la ilaha illallah, ijambo rya tawhid, imyizerere mizima, nibwo butumwa bukomeye Imana yahaye intumwa zayo n'ubuhanuzi. wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Nta ntumwa nimwe twohereje mbere yawe uretse ko twayihaye ubutumwa bwo kujya kubwira abayo ngo nta yindi mana yindi mufite itari njye nyine munsenge mutambangikanyije. nanone mu yindi aya Allah subhanahu wa ta'ala akagira ati walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Twohereje muri buri umma yose yabayeho intumwa. Ubutumwa yajyanaga icyazaga ku nsonga ni ukuvuga ngo musenge Allah, mugaragire Allah, mureke ibigirwamana. Iyo niyo tawhid, iyo ni ryo jambo la ilaha illa Allah. Numwe Imana yaravuze ngo uzahamya ko nta yindi mana ikwiye gusengwa by'ukuretse Imana imwe rukumbi, agahamya ko Muhammad ari intumwa y'Imana n'umugaragu wayo, agahamya ko Yesu mwene Maryam, agahamya ko Yesu mwene Maryam ari intumwa y'Imana n'ijambo ry'Imana, ko yavutse kubw'ijambo ry'Imana. Imana ishatse gukora ikintu iravuga iti kun fayakun, ikishaka babikaba, akabihamya muri hadith. Ibintu bitatu: shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana alayhi. Imana itarebye ibyo uzaba uhagazeho mu bikorwa, iri jambo wararihagazeho, fa anta min ahli aljanna. Jibril yabwiye mutuma aramuga ati Muhammad, uzapfa muri umma wawe atarabangikanyije Allah, azinjira mu ijuru. Ikindi ushaka ni iki? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shimwe ni kuzo ni bya Allah subhanahu wa ta'ala, marun mugisha bisakare ku ntumwa yacu Muhammad no ku bantu be n'abasanyanyendo beza bitanze batizigamye mu gukorera idini, n'abateye ikirenge mu cyabo n'abazakomeza kugiteramo mu kugera neza kujya ku munsi w'imperuka. Nyagasani ajya dushoboza iteka kutwereka ukuri, anadushoboze kukugenderaho, adushoboze kutwereka ikinyoma, dushoboze kukigendera kure, kandi ajya dushyira muri babandi bumva amagambo bagakurikira meza muri yo. Bavandimwe w'Islam, rero ni umwanya mwiza, ni umwanya usanzwe muhura n'abamenyi mu bihe bigiye bitandukanye, babigisha ubumenyi bw'idini butuma mu by'ukuri mumenya uburyo mugarageramo Nyagasani wanyu n'uburyo musengamo Nyagasani wanyu. Kandi nshima mu by'ukuri imbaraga abashehe bashyira muri iki gikorwa, hanyuma n'ubwitange abayisilamu namwe mudahwema kugaragaza, kwicara mu byicaro nk'ibi ngibi. Ibi ni ibyicaro mu by'ukuri utagira icyicaro na kimwe mu bigereranya, ko ni ibyicaro bikorerwa heza, bikorerwa w'ikirenga. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam muri hadith yaravuze iti wa majtama qawm fi bayti min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa haffathum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man 'indah. Ngo abantu ntabwo bazicara muri imwe mu ngoro z'Imana barimo kwigishanya ku gitabo cy'Imana, uretse ko bazamanukirwa n'ituze, amarayika wasesekaremo n'impuhwe z'Imana zibasesekaremo, hanyuma Allah subhanahu wa ta'ala abahembere nanone kubavuga mu biremwa byo hejuru nkuko nabo baba barimo kumuvuga hano mu buzima bwo kwisi. Hanyuma nibutse nanone ko burya mu bikorwa bikomeye no masengesho akomeye Imana yaduhaye izatuma tubona ubwami bwayo bw'ijuru nyuma ya tawhid, no kuvuga nyuma y'ijambo la ilaha illa Allah, no gukomera ku isala no kwishikamaho mu buryo bwose, no guha umwanya aho ikorerwa, atari ukuvuga ngo urajya gusari wenda wirukanka cyangwa se umwanya wawe wakubaye muto. Nubwo umwanya ushobora kuba muto uko bishoboka kose, ariko bavandimwe w'Islamu, abantu ntibakihuguze y'abantu bageze mu ngoro z'Imana nk'izi ngizi, aba ari umwanya mwiza wo kwereka ibibazo ugomba kubikemura, ni umwanya mwiza wo kongera kureba nafsi yawe icyo urimo kuyikorera no gukora icyatuma Nyagasani subhanahu wa ta'ala azakwishimira.
icyambere ubahiriza iyo swala ko nayo mpamvu iba yakuzanye mu musigiti. Icya kabiri nanone ukomeza kwinginga Imana mu busabe twigishijwe n'intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukorwa nyuma y'iswala, ndetse n'ubundi busabe bwawe uba ufite no mu gukuza Imana, mu gusoma Qur'an n'ibindi ugafata nk'umwanya runaka nyuma y'iswala. Ntukarangize iswala ngo uhite wirukanka cyane, kuko ni nkaho umuntu aba arimo kuva mu byiza, nubwo na hariya naho tutavuga ko ari habi, ariko ntabwo ari cyo cyose. Umwanya tumara ni hanze kurusho tumara turi mu musigiti. Ntabwo kumara iminota 30-20 mu musigiti ari cyo wabona ko ari cyo gikomeye. Hanyuma nanone abayobozi bansabye kujya mu by'ukuri nanjye nganira namwe kuri uyu munsi wo kuwa gatatu nyuma ya salatul asri ku isomo rirebana n'imyizerere. Nkomeza kubashishikariza cyane ku kibazo kirebana no gushakisha ubumenyi ku kiguzi icyo ari cyo cyose, ko idini w'Islam ntabwo ari idini mu by'ukuri umuntu yavuga ngo yayikomera amatayizi. Nta nubwo bigusaba kugira ngo wenda wige uminuze cyane. Hari ubumenyi bufatwa nk'ubumenyi bukureba wowe ugomba gushakisha ukabubona byanze bikunze, ubwo nibwo fardu ain. Buri Muislamu wese agomba kumenya, akamenya uburyo agaragira Nyagasani we, uburyo yisukura, uburyo asari, uburyo afunga, uburyo abana n'umuryango we, umugore we, imibanire n'abandi. Ibi ni ibintu buri Muislamu wese agomba kumenya. Hanyuma fardul kifaya no ubumenyi ab'Imana ishoboje ko abantu bose ntabwo ashobora kwiga kimwe, bakarenzaho kugira ngo nabo baze bigisha abandi. Icyo nshaka kuvuga rero n'ubumenyi buri wese asabwa, ariko by'umwihariko iyi ni umma yo gusoma. Itegeko ryo gusoma ryaje mbere y'itegeko ry'andi mategeko yose. Niyo mpamvu Qur'an yatangiye ivuga ngo iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Iyo niyo aya ya mbere yamanutse muri Qur'an. Ntabwo hamanutsemo gusari, ntabwo hamanutsemo gufunga, ntabwo gusoma. Hanyuma numara kubyumva urebe twebwe umwanya wo duha gusoma ungana iki. Hanyuma nanone Imana igaragaza ko abamenyi badashobora kumera kimwe n'abantu badafite ubumenyi. Hal yastawi alladhina la ya'lamun wal alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun. Igisubizo ni hapana. Ese bishoboka ko abamenyi bareshya n'abatarabamenye, abazi bamera nk'abatazi? Igisubizo ni oya, ntabwo bishoboka. Nanone Imana ikavuga iti yarfa Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Imana izamura inzego abandi bemeye muri mwe n'abandi bahawe ilmu, bahawe ubumenyi. Imana ikavuga iti inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. Mu by'ukuri abatinya Imana byanyakuri magaragu bayo ni babandi bazi Allah subhanahu wa ta'ala. Ntabwo wamumenya rero uticaye hasi kugira ngo wige. Ntumwa y'Imana mu gushimangira ibingibi rero niyo mpamvu ishishikariza abantu mu gushakisha ubumenyi, ivuga iti man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Uzafata inzira agiye gushakisha ubumenyi, Nyagasani nawe azamworohereza inzira imujyana mu ijuru. Gushaka ubumenyi ni inzira ikujyana mu ijuru. Nanone man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji'. Yuso tugiye gushakisha ubumenyi kugira ngo umenye kugaragira Nyagasani wawe, uri mu nzira y'Imana kugeza igihe uzagarukira. Ntumwa y'Imana no kongera kavuga iti man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din. Uw'Imana ishakira ibyiza imuha gusobanukirwa idini no kumenya uburyo asenga Nyagasani we n'uburyo amugaragira. Ni kuri yo ntangiro rero nagira ngo mbereke mu by'ukuri ko ubumenyi nk'uburyo mu bushakishamo byari mu byicaro nk'ibi ngibi, byaba ari mu gusoma, byaba ari mu kubaza abamenyi, ibi byose ni ibintu bibakomeza kandi bigatuma mumenya uburyo bugiye butandukanye mukomeza kugaragira Nyagasani wanyu. Isomo rero rirebana n'imyizerere. Ushobora kuvuga aqida niyo myizerere, ariko iryo somo nka tawhid ni isomo ahanini riganirira umuntu kukumenya Allah subhanahu wa ta'ala no kumenya ibyo Allah yategetse ko tugomba kwemera mu ntumwa z'Imana, abamarayika b'Imana, ibitabo by'Imana n'ubumenyi bw'ikirenga. Iri somo ryigisha imyizerere, ugize amahirwe akaryumva akarimenya,
ubwo niwe munyamahirwe wo kuba yamenya n'ubuyisilamu. Yewe n'ubuyisilamu bw'umuntu n'ibikorwa by'umuntu mu buyisilamu ntabwo ushobora gukora igikorwa icyo ari cyo cyose cyubatse ku myizerere ipfuye ngo icyo gikorwa kibe cyo. Uvuga ikintu cya mbere ni umusingi. Impamvu tuvuga ngo umusingi wawe ushobora kuba upfuye ni iki? Nuko ikinyuranye n'imyizerere na tawhid nibangikanye, kandi abantu usanga kubera wenda ubumenyi buke cyangwa se imyumvire itariyo, usanga abantu mu buryo ubu cyangwa se bari usanga abantu bagwa muri iki kintu. Nk'uko umuntu udashobora gusari nta wuzi ufite, ni nako udashobora gusari nyine noneho mimbabi aula ntabwo wasari nta tawhid, udahagaze neza kuri la ilaha illallah. Iri jambo niryo rikomeza umuntu mu buyisilamu, iri jambo niryo riguha kuryoherwa n'ubuyisilamu, iri jambo niryo rituma woroherwa no kubahiriza amategeko n'imbibi z'ubuyisilamu. Niyo mpamvu umwe masanyanyendo b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam witwaga Khubayb ibn Adi, aba Quraysh bamaze kumufata Maka barimo kumwica ngo barihorera baragira ngo barakaze intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Khubayb yari ihanganye yanze kuba yareka idini, yareka atakwemera no guhakana Imana cyangwa se ngo hakane intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanyuma ibyo bituma wamurebaga witwaga Sa'id ibn Amir al-Jumahi yumva anabona muri Khubayb ko imyizerere ikomeye ikora ibitangaza. Iyo umuntu afite imyizerere myiza niho ashobora kwihanganira gusenga, niho ashobora kwihanganira ibigeragezo, niho ashobora kwihanganira icyo ari cyo cyose. Iyi myizerere kandi ntabwo kuyigeraho bisaba kwiga cyane. Iyo kuba umuntu yakomera ku idini no kwizera Allah no kwizera intumwa z'Imana, ntabwo abari abarozi ba Firawuna bari kwemera Imana nko mu munota umwe gusa. Ni umugani muremure ngira ngo mujya musomerwa kenshi muri Qur'an. Firawuna Nabi Musa amaze kumwereka ibitangaza by'Imana, ababaye aba mbere bo kunyurwa n'amagambo ya Nabi Musa no kubona ko Imana ariyo mushobozi kuri byose ni abari abarozi ku gihe cya Firawuna. Icyakozwe n'iki nk'uko Qur'an bivuga, fa ulqiya sahratu sajidin qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Bahise bubama abarozi kandi bari abarozi kubera ko babonye ibitangaza bagize mu munota umwe gusa. Nuko imani yabo yarazamutse, aqida yabo yarazamutse, bidasabye ko bamara muri za kaminuza imyaka myinshi, igihe gito gusa kubona igitangaza cy'Imana no kunyurwa n'inyigisho z'Imana. Bisanze hasi bubamye baravuga ati turemera Nyagasani wa Haruna na Musa. Firawuna ntabwo yagombaga kubirebera, yarababwiye ati qalu amantum lahu qabla an adhana lakum. Arababwira ati mwamwemeye kandi ntarabaho uburenganzira. Birashoboka ko yaba ari mukuru wanyu cyangwa se ubakuriye mu bintu by'amarozi n'iki. Arababwira ati innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wala usallibannakum fi judhu'i an-nakhli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu 'adhaban. Yararimo ni nko kubatera ubwoba. Iki ni igitangaza. Ibyo yarababwira ati icyo ngiye kubakorera kubera ko mugize imani, munyuranyije nanjye, mwemeye Imana, mwemeye intumwa y'Imana, ngiye kubaha ntabwo ari igihano kimwe, ntabwo ari ikintu kibabaza kimwe, ni urutonde rw'ibintu byababaza, ndebe ko ibyo ko mutibeshya inzira mwanyuzemo. Yarabwiye icyambere ati fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf. Icyambere ubu ngubu ngiye gutegeka abaca amaguru n'amaboko imbusanye. Cyo ni ikintu cyambere. Icya kabiri wala usallibannakum fi judhu'i an-nakhl, kandi ndategeka babambe kuntuza ku biti by'itende. Hanyuma wala ta'lamunna ayyuna ashaddu 'adhaban. Hanyuma nyuma y'ibyo ngibyo muri bukorerwe muri bumenye ufite ubushobozi ninde, ufite ibihano bibabaje ninde. Aha ngaha igisubizo cyaba bemeramana bari abarozi mu kanya gato bakaba n'abemeramana mu kandi kanya gato, cyakwereka njyewe nawe muvandimwe mu Islam twagize imyemerere, ariko ukareba ese imyemerere yacu tuyipimye n'aba bantu birahura. Urebe nawe wishyire ku munzani, aba ngaba babaye abayisilamu mu kanya gato gusa, ntari minota 10,
ndetse bakurikijwe no kubatoteza bikomeye gutya. Ariko mwumva igisubizo babwiye Firawuna. Baramubwiye bati qalu lan uthiraka ala ma ja'ana min albayinat والذي فطرنا فاقضي ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. baramubwiye bati Firawuna, twe ntabwo twakurutisha ibyo twumvise mu kuri kwaturutse kwa nyagasani wacu, ndetse ngo tukurutishe na nyagasani wacu. We kora ibyo ukora ibyo ari byo byose, kuri twe nta gahinda dufite. Iyo niyo aqida. Ntabwo ari kwa kundi umuntu aba avuga ngo ni umuyisilamu, nta n'uwakugerageje gusara bikakunanira, nta n'ikibazo wahuye nacyo ugasanga idini urajegajega pa. Abangaba nta myaka bamaze mu Islam, nta n'igihe kinini cyane bari bamaze bumvira intumwa y'Imana, ariko mu kanya gato kubera ko zari imyemerere khalisa z'ukuri, Imana yabahaye gukomera, barakomera. Baramubwira ati kora ibyo ushatse. Baramubwira ati inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wama akrahtana alayhi. Twe twemeye Nyagasani subhanahu wa ta'ala kugira ngo atubabarire ibyaha byacu, anatubabarire ukuntu wajya guduhatira kumuhakana no gukora ubutiriganya n'ubugome bwo kurwanya intumwa ye. Tekereza, iki rero nicyo kirango cy'imyizerere. Imyizerere naho ngaho ma akrahtana alayhi min as-sihr. Niko bamubwiye, baramubwira ati twebwe twemeye Nyagasani, kandi mu by'ukuri ibyo wadukoreye birahagije, ahasigaye n'ibyo watwigishaga kugira ngo dukore ubugome ku ntumwa z'Imana, ku ntumwa y'Imana, nta kindi twabisimbuza uretse kwemera Imana. Icyo nicyo kimenyetso kigaragaza aqida. Aqida ni cya kindi kikugira koko ugomba kuba we nk'umwemeramana. La tarju illa Allah, utiringira ikindi kitari Allah. Wala takhsha illa iyyah, nta wundi wanatinya uretse we, nta nundi wakwiringira uretse we, nta nundi wasaba amafunguro uretse we, nta nundi wasaba icyo ari cyo cyose uretse Allah, ko niwe mushobozi wa byose. Iki ngiki rero niryo somo rya aqida, ubundi ryakagombye uko tugenda turyiga rikaturushaho kutwubaka, bikaba impamvu yo kuba mu by'ukuri umuntu yakomera mu Buislamu. Aqida, iyi myizerere yo kumenya Allah no kwemera Allah no kumenya ibyiza biri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nibyo nanone byatumye hari umukobwa umudamu wakoreraga Firawuna alayhi la'na amukorera. Noneho akazi yamukoreraga kwari ugusokoza umwana w'umukobwa. Igisokoza umudamu yari afite kiramucika, arimo gusokoza umukobwa wa Firawuna kitura hasi. Kituye hasi yumva agiye kongera kugitoragura, umugore aravuga ngo bismillah. Wa mukobwa wa Firawuna aravuga ati ala, kumbuye umuntu afite ibindi avuga senga yemera bitari data. Aramubwira ati ibyo uvuze ni ibiki? Ati wumvise ibiki? Ati numvise mvuga Imana. Ati nuko nyine nabivuze. Wakwisubiraho se cyangwa mbibwire data? Aramubwira ati nushaka ubibwire so ntacyo bintwaye. Umukobwa aragiye abibwiye se. Abibwiye se aramuhamagaza Firawuna. Aramubaza ati ibyo wavuze ni ibiki? Ati navuze gutya gutya na gutya. Ese ntabwo uzi ko ari nge Mana? Ko Firawuna yajyaga avuga ngo ana rabbukumul a'la, ngo ni Nyagasani wanyu hejuru. Iyo umuntu kiburi yamaze kumurenga, hari nubwo ashaka kwambura ubumana n'icyubahiro cy'Imana kumva ko ari we wacyambara, kubera kiburi n'ubwibone bwaterwa n'impamvu yari yose. Ishobora guterwa wenda n'ibyubahiro n'imitungo nk'uko Firawuna yari ameze n'abambari be, mpaka wariyibagirwa ageraho avuga ngo ni Nyagasani wanyu hejuru. Sasa urebe umuntu ufite aqida. Wa mukobwa wari umuja we aramubwira ati ntushobora kwemera ko ngewe ari nge Mana, ibyo urimo gutekereza urimo kwibeshya. Umukobwa aramubwira ati nge ntabwo nibeshya, ibyo navuze niko nemera, we ntabwo uri Imana rwose. Firawuna tushobora kwihanganira adhabu uri buhabwe niba udashaka kwemera ko ndi Imana, ntacyo bintwaye. Firawuna yarategetse bacukura icyobo kinini, baratangira bashyiramo abana be, umugore yari afite n'akana gato yari afite gato cyane k'imyaka nk'ibiri, niko bashyize mu muriro nyuma. Noneho umugore abonye ukuntu akana ke bagiye kukanaga mu muriro, nta kindi bakazijwe uretse ukwemera Imana gusa, akana niko kakomeje nanone nyina ubugira kabiri,
karamubwira kati isbir ya umma inna masirana ila aljanna, ihangane mubyeyi wanjye aho tugiye ni mu ijuru. Umwana mutoya. Izi ni ingabire z'Imana ku bantu baba bafite imyizerere mizima. Uyu mudamu intumwa y'Imana irimo mu ijoro rya Isra na Miraj, aho yanyuze na Jibril, yanyuze aho uyu mudamu yahambwe, intumwa y'Imana yumva imva yayo harimo haravamo impumuro nyinshi cyane. Niho Jibril yamutekereje umugani w'uyu mugore. Nta kindi cyamugejeje kuri urwego, nuko yaremeye Imana subhanahu wa ta'ala, agahorwa Imana nta kindi azize uretse kuba yaravuze ngo la ilaha illa Allah. Iyi niyo aqida. Aqida rero imeze itya, ifite umwanya ungana utya, kandi ni umwanya w'agaciro. Ibyo bigaragarira mu bintu bigiye bitandukanye. Isomo rirebana n'imyizerere, isomo rirebana na tawhid, ni isomo rihatsa andi masomo yose kubera impamvu zigiye zitandukanye ngiye kubasomera hano. Impamvu ya mbere, ijambo la ilaha illa Allah, imyizerere ya tawhid, nicyo kintu, niryo tegeko rya mbere. Kuvuga ngo la ilaha illa Allah niryo tegeko rya mbere rihatsa andi mategeko yose y'idini w'Islam. Mu Buislamu no mu myizerere no muri byose, iri ni tegeko rya mbere. Ubwo rero ushatse kuvuga ngo hari ikindi wakorera Imana cyaruta kuvuga ngo la ilaha illa Allah, cyangwa se gushikama kuri la ilaha illa Allah, nta yindi Imana ikwiye gusengwa by'ukoretse Imana imwe rukumbi, ntabwo uba uri mu nzira nyayo. Imana yonyine niyo yihariye kurema, nayo igomba gusengwa yonyine. Imana ni imwe rukumbi. Niyo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala ashimangira iki ngiki. Aya ya Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala aragira ati fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walil mu'minina wal mu'minat. Ngo banze umenye ko Allah ari umwe rukumbi, niwe wenyine ukwiye gusengwa. Nta wundi ugomba gusenga uretse Allah. Usaye n'imbabazi z'ibyaha byawe n'abemera Imana b'abagabo n'ab'abagore. Uva fa'ala, ubanze umenye annahu la ilaha illa Allah, nta yindi Mana iriho ikwiye gusengwa uretse Allah subhanahu wa ta'ala. Iki nicyo kintu cya mbere umuyisilamu ategekwa. Muzarebe ni kumwe abantu binjiza abantu mu Islamu, ntugire ngo winjiza umuntu mu Islamu mubwira ngo tujye gusari, cyangwa se tuzajye Maka niho tuzabikorera, cyangwa sinzi ngo tuzabanze ngo dutegereze Ramazani. Aho yaba ahagaze hose, aho mwamuri hose, icyambere umubwira no kuvuga ngo ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Iyo niyo nkingi hatse izindi zose ziza zubakira aho ngaho. Iyo niyo myizerere rero. Icya kabiri, tawhid niwo mutwe wa byose, nkuko intumwa y'Imana yavuze muri hadith ya Muadh imubwira ati rasul amri al-islam, umutwe wa byose ni Ubuislamu, kandi Ubuislamu ni tawhid. Bigaragarira nanone ahantu henshi cyane intumwa y'Imana yajyaga ibwira ababwiriza butumwa, ntabwo atandukanye Ubuislamu na tawhid. Ubuislamu nibwo tawhid, kuko niyo nkingi ya mbere. Intumwa y'Imana yabwiye Abu Huraira, iramubwira aje kumubwira uko abantu biwabo bameze, amuregera ibibazo bafite. Intumwa y'Imana irahaguruka irasari, irangije ikajya ivuga iti Nyagasani Imana yobora ubwoko bwa Dawusi, Nyagasani Imana yobora ubwoko bwa Dawusi. Irangije ibwira Abu Huraira iti subira iwanyu, utwaza abantu buke ubahamagarira Ubuislamu. Guhamagarira Ubuislamu ni uguhamagarira abantu shahadatu an la ilaha illa Allah. Ubuislamu niyo shahadatu an la ilaha illa Allah, niyo tawhid. Tawhid niko kuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala kubagaragu, nkuko tubisanga muri hadithi ya Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu. Muadh arakubwira ati kuntu radifa an-nabi sallallahu alayhi wasallam ala himar faqala li ya Muadh faqultu labbayka wa sa'adayka ya Rasul Allah. Ati nari nahetswe n'intumwa y'Imana ku cyurirwa indogobe, turi mu rugendo. Intumwa y'Imana irampamagara bwa mbere ati yewe Muadh, ndayitaba, ndayibwira ngo ndakwitabye intumwa y'Imana. Intumwa y'Imana yacecekaho gatoya. Ubwa kabiri nanone intumwa y'Imana yongera iramuhamagara, arongera aritaba Muadh. Ubwa gatatu, urumva ni nko kumutegura kugira ngo yumve uburemere bw'ubutumwa agiye kumuha. Ku bwa gatatu intumwa y'Imana yabwiye Muadh iti atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibad ala Allah.
Muadh aravuga ati qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Imana yaramaje se Muadh, uzi ukuri kw'Imana ku bagaragu bayo ukanamenya n'ukuri ko bagaragu ku Mana yabo? Muadh ahita abwira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aravuga ati ntabwo mbizi ya Rasulullah, ntabwo mbizi. Intumwa y'Imana aramubwira iti haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Uburenganzira bwa Allah ku bagaragu nuko bamugaragira bakamusenga nta kindi bamubangikanyije. Iyo niyo tauhid, niyo aqida. Gusenga Imana imwe rukumbi nta kindi bibangikanyije, niyo aqida, niyo myizerere. Wa haqqul ibadi ala Allah, nukuri ko bagaragu ku Mana nyuma yuko buzuza ukuri kwayo kuri yo, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, nuko Imana itazahana utazayibangikanya na kimwe n'ikintu icyo ari cyo cyose. Ni isezerano rikomeye. Muri hadithi n'umwe Imana harimo ibintu birebire cyane. Muadh yumvishe, kubera ko barumvaga neza basanganya ndo n'umwe Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaramubwiye ati ese ntumwa y'Imana inkuru ko numva ari inkuru ishimishije, wa mu burenganzira nkajya kuyisakaza. Ntumwa y'Imana iti byihorere, hariho n'abatazagaruka mu musigiti. Mu zindi mvugo muri ntumwa y'Imana abantu bavuga ngo navuze ngo la ilaha illa Allah, nta shiriki nzakora, ngo nzajya mu ijuru. Undi bamubwira kugira n'ikindi akora, yumva ko wenda ahagaze kuri afite aqida nzima, hanyuma na shiriki ntayakora akumva ko bihagije. N'izindi nkingi z'Ubuislamu zigomba kubahirizwa. Nuko rero iri somo cyangwa se imyizerere niko kuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala ku bagaragu bayo. Hanyuma imyizerere, iri jambo rya tauhid cyangwa se tauhid, niryo bwiriza butumwa ry'intumwa zose n'abahanuzi. Intumwa zose kuva kuri Nuhu alayhi salam, kuko nawe ntumwa ya mbere hano ku isi. Hagati ya Nuhu na Adamu nta, mbese Adamu yariho abantu bari kuri tauhid, bari kuri fitra, nta shirk, bakoraga ibindi byaha, ariko kugera ku gipimo cyo kubangikanya Allah nta byari bihari. Mu gihe cya Nuhu rero niho abantu batangiye gukora shirk. Niyo mpamvu Nuhu afatwa nk'intumwa ya mbere, kubera ko Imana yamutumye ngo muve mu byo murimo byo gukora shirk no gusenga ibigirwamana. Niwe muntu wa mbere. Kuva icyo gihe rero no kugera ku gihe cy'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ijambo la ilaha illa Allah, ijambo rya tauhid, imyizerere mizima, nibwo butumwa bukomeye Imana yahaye intumwa zayo n'ubuhanuzi. Wama arsalna min qablika min rasuli illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Nta ntumwa nimwe twohereje mbere yawe uretse ko twayihaye ubutumwa bwo kujya kubwira abayo ngo nta yindi Mana yindi mufite itari njye nyine mu nsenge mutambangikanyije. Nanone mu yindi aya Allah subhanahu wa ta'ala akagira ati walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah washtanibu at-taghut. Twohereje muri buri umma yose yabayeho intumwa. Ubutumwa yajyanaga icyazaga ku nsonga ni ukuvuga ngo musenge Allah, mugaragire Allah, mureke ibigirwamana. Iyo niyo tauhid, iyo niryo jambo la ilaha illa Allah. Hanyuma no kuri buri rurimi rw'intumwa zose uhereye kuri Nuh, muri suratul A'raf, walaqad arsalna Nuhan ila qaumi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Twohereje Nuh ku bantu be, aragenda arababwira ngo bantu banjye musenge Allah, nta yindi Mana mufite itariyo, nta wundi mufite wo gusenga utariwe. Ibyo nibyo la ilaha illa Allah. Urabyumvamo? Ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru, nta yindi Mana mufite. Harimo an-nafy wal ithbat, nkuko arizo nkingi zigize ijambo rya la ilaha illa Allah. Kwemeza no guhakana. Kwemeza ko nta yindi Mana ikwiye gusengwa, no guhakana ko nta bindi bisengwa mu kimbo cy'Imana. Ni nkuko rero ku zindi ntumwa, kuri Salih, wa ila adina akhahum huda wa ila thamuda akhahum salih, bose nta kindi bavugaga, baravuga ngo ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru, nta yindi Mana mufite itari Imana imwe rukumbi. Nukuvuga rero intumwa z'Imana, ubutumwa bwazo, ipfundo rikomeye ry'ubutumwa bw'Imana
ni ukuvuga ngo la ilaha illallah. Niyo mpamvu Nabii Nuh yakoze aka kazi mu myaka 950, nta kindi yabwiraga abantu nuko babwira ngo muzavuge ngo la ilaha illallah. Niyo mpamvu intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam intangiro y'ibwiriza butumwa ryayo imyaka 13 Madina, nta kindi yari irimo kubwira abantu uretse kubabwira ngo qulu la ilaha illallah tuflihu, muvuge muti la ilaha illallah, kalimatu tawhid, muzashobore gutsinda. Iyi niyo aqida, iyi niyo myizerere. Tawhid rero nanone niyo mpamvu ikomeye, niyo ntego ikomeye yatumye Allah subhanahu wa ta'ala arema ibiremwa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Icyo liya'budun bisobanuye ni ukuvuga ngo liwahidun, bansenge nta kindi bambangikanyije, nibyo la ilaha illallah. Nanone ni ukuvuga impamvu ikomeye Imana yaremye abantu ni ukugira ngo basenge Allah subhanahu wa ta'ala nta kindi bamubangikanyije. Impamvu ya karindwi nanone igaragaza agaciro ka tawhid nuko tawhid ni shart, ni icyangombwa cyo kwemerwa kw'igikorwa icyo ari cyo cyose. Kuko igikorwa cyose wakora udafite imyizerere mizima, nta muntu ushobora kuba ataravuze ngo ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ngo afunge byemerwe, cyangwa ajye Maka byemerwe, cyangwa se atangiza akabyemerwe. Ntabwo bishoboka. Uba ugomba kubanza ugahera kuri iri jambo rikomeye, hanyuma n'ibindi noneho bikaza byunganira. Niyo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala muri aya agira ati faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Uwiringe neza ko azahura na nyagasani we, azakore ibikorwa bitunganye. Ibikorwa bitunganye abahanga bamenyi basobanura ko al-amal la yakunu salihan hatta yakunu khalisan wa sawaba. Igikorwa ntabwo gishobora kuba ari igikorwa gitunganye keretse gifite sharto ebyiri. Iya mbere kuba ari igikorwa wereje Imana, kandi igikorwa wereje Imana ubwo kiba ari ba'id mina shirki nyine. Hanyuma kikaba ari igikorwa wateye mu kirenge cy'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu kucyubahiriza. Twe mu Buyisilamu ntabwo ushobora gukora amasengesho nko kubyumva, ngo ubyuke hariya ngo uvuge ngo amasengesho yose tugomba gukora tugomba kuyakora kubera ko niko Imana yategetse, ni nako intumwa y'Imana yatwigishije. Ntabwo ushobora kuyakora binyuranye gutyo. Iyo ukonye gutyo amasengesho yawe ntabwo yemerwa, nta nubwo abaho ayo masengesho ntahari mu idini y'Ubuislamu. Ni ukuvuga ko amasengesho y'umuntu n'ibikorwa by'umuntu bifatwa nk'amasengesho bigomba kuba khalisan, byerejwe Imana. Icya kabiri muwafiqan lisunna, bishingiye kuri sunna z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushaka rero ko ibikorwa byo bitungana no kuvuga ko agomba kuba byereje Imana, nta shirki irimo, nta kintu. Hanyuma akaza none kuri aya ya nyuma bigaragara rya jambo rya tawhid, wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Hanyuma mu masengesho ya nyagasani subhanahu wa ta'ala ntamuhangikanye n'ikindi cyari cyo cyose. Ni ukuvuga ugomba kuba uhagaze kuri aqida, kuri tawhid, ntubangikanye Allah. Niki aya igaragaza. Nanone Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Abakoze ibikorwa ibyo bakoze byose, twagannye ibikorwa byabo kubera ko byari bivanzemo shirk, bivanzemo gutandukira. Ibikorwa nyagasani subhanahu wa ta'ala bigira nk'umukungugu utumuka. Tawhid ni impamvu ikomeye mu mpamvu zizatuma abantu bajya mu ijuru. Iri jambo la ilaha illallah niryo jambo rizatuma abantu bajya mu ijuru. Kubarivuze fabshiru bil khair, kubatararivuga nanone fabshiru bil khair. Kwimana niyobora kandi yobora igihe ishakiye, kandi ibyo bintu abantu bagomba kubyumva batyo ko Imana ituma Musa na Haruna kwa Firaun yarababwiye ati mugende mujye kwa Firaun yamaze kurenga imbibi, mumubwira amagambo meza yoroshye. Imana igaragaza ni la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Wenda Firaun ashobora gutinya Imana cyangwa se akibuka. Imbaraga z'Imana abantu rero bariho nta umeze nka Firaun ku buryo bavuga ngo ntibishoboka kuba yavuga la ilaha illallah.
ni ukuvuga ngo abantu bagomba kugira ukwizera kwiza no gusabirana ko ijuru Imana yaremeye ibiremwa byayo, abazaganduka bagahagarara kuri iri jambo no gusabira abantu bose muri rusange kugira ngo Nyagasani abayobore kuri iri jambo. Ibi rero ni ibikwereka ko imyizerere intumwa y'Imana yaravuze. Ni Jibril yagiye ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam aramubwira ati, ntumwa y'Imana ya Muhammad, man mata min ummatika la yushrik billahi shay'a dakhala aljanna. Wenda habaho umuntu yibeshya, umusheha aribeshya, n'abamenyi bakibeshya bo hejuru n'abandi, ariko kumbwira ngo Jibril yibeshye waba ufite akaga gakomeye. Jibril yabwiye mutuma aramubwira ati, Muhammad, uzapfa muri umma wawe atarabangikanyije Allah azinjira mu ijuru. Ikindi ushaka ni iki? Ni intumwa y'Imana ku ntumwa zayo zo ku isi. Ni intumwa y'Imana. Jibril yari umumarayika mu bamarayika bakomeye ba Allah subhanahu wa ta'ala. Nayo mpamvu Imana yamuhaye inshingano zikomeye. Imana imuha awusafu zitandukanye n'iz'abandi muri Qur'an. Innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil 'arshi makin muta'in thumma amin. Jibril alayhi salam, Imana ivuga ko Qur'an izanwa na Jibril, intumwa nziza ifite agaciro, ifite n'umwanya w'icyubahiro kwa Nyagasani subhanahu wa ta'ala. N'abandi bamarayika baramwubaha, haravuga Jibril, bamarayika bakumva. Niba Jibril yarabwiye mutumira ijambo we ntacyo rigusigira, riraguha icyizere, ni ijambo ritanga icyizere. Hanyuma rero nsozereze ahangaha mvuga ku byiza bigaragaza umuntu guhagarara kuri aqida, kuri hadithi y'intumwa y'Imana yaturutse kwa Ubada bin Samit radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبد الله ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله أدخله الله الجنة على ما كان عليه من العمل. في صحيح البخاري. Numwe Imana yaravuze ngo uzahamya ko nta yindi Mana ikwiye gusengwa by'ukuretse Imana imwe rukumbi, agahamya ko Muhammad ari intumwa y'Imana n'umugaragu wayo, agahamya ko Yesu mwene Maryam ari intumwa y'Imana n'ijambo ry'Imana, ko yavutse kubw'ijambo ry'Imana. Imana ishatse gukora ikintu iravuga iti kun fayakun, ikishaka babikaba, akabihamya muri hadith. Ibintu bitatu: shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana alayhi min. Imana itarebye ibyo uzaba uhagazeho mu bikorwa, iri jambo wararihagazeho, fa anta min ahli aljanna. Hari ikindi? Ibyo ni ibyiza rero bigaragaza agaciro k'iri somo. Imana nidushoboza tuzakomeza kubanamo namwe tugenda tubigisha. Itawhid rero, ubundi tawhid ikisobanuye no kuvuga ngo ikintu kimwe ariko muri rusange, no kuvuga ngo huwa ifradullah bil ibada. Imana igiye isenguka igira imwe mu masengesho aho hava akagera: gusari, izaka, igisibo, gufunga, kujya Maka, nadhri, itikaf, atawakkul, alkhashya, kwiringira. Byose amasengesho yose ntazi uko ryabaringana go ryose, nta sengesho na rimwe umuntu agomba gukora ngo arikorere ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala. Iyo niyo tawhid, nicyo bisobanuye ibyo ngibyo. Tawhid igabanyijwemo ibice bitatu, tuzabireba mu buryo burambuye. Tawhid rububiyya nayo no kugira Imana, mbese Imana ukayisenga uhamya ko ariyo yonyine yaremye ibyo tureba byose, ibyo tureba n'ibyo tutareba. Niyo yaremye isi n'ijuru, niyo yaremye imisozi tureba, niyo yaremye inzuzi, niyo yaremye abantu, yaremye inyamaswa. Nta na kimwe kiba ku isi cyangwa mu ijuru uretse ko kigengwa n'Imana. Iyo niyo tawhid rububiyya. Uko niko abayisilamu twemera, iyo niyo myizerere y'umuyisilamu. Tawhid ihagaze kuri ibyo bice uko ari bitatu, nta na kimwe kigomba gusigara. Niba ngibi birahamwa
na aya Allah subhanahu ijambo rya Allah subhanahu wa ta'ala iya mbere alhamdulillahi rabbil alamin. Iyi sura dukunda gusoma buri munsi harimo tawhid rububiyya, alhamdulillahi rabbil alamin. Ishimwe ni rya Allah nyagasani w'ibiremwa byose, nta na kimwe kitaremwe nawe Allah subhanahu wa ta'ala. No mu yindi aya nanone alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Ishimwe ni rya Allah waremye ibirere isi n'ijuru, hanyuma ashyiraho urumuri n'umucyo, hanyuma babandi bafite uko bareba ibintu bakareka kureba iby'Imana yaremye n'ibigaragaza ubuhangange bw'Imana, bagasenga ibindi mu kimbo cy'Imana. Kana kaga gakomeye, ibi byose n'Imana yabikoze. Ijuru, isi, ijoro, amanywa, byose ni mu biremwa by'Imana. Igice cya kabiri ni tawhidul uluhiyya, nabyo ni uguharira Imana amasengesho yayo. Mu zindi vugo tawhid rububiyya ukugira Imana imwe no gusenga Imana mu bikorwa byayo. Tawhid uluhiyya ni ugusenga Imana mu bikorwa by'abagaragu. Nukuvuga urasenga Imana mu bikorwa by'abagaragu gute? Kuko ibikorwa byose dutegeka gukorwa ibyo nitwe tubikora. Gusari nitwe dusari, gufunga nitwe dufunga, kwiringira nitwe twiringira. Ibi ngibi byose rero tugomba gusengamo Imana, tubikorera Imana, nta kindi tuyikorera itariyo. Niyo tawhid uluhiyya. Ibi ngibi nabyo bifite aya nyinshi muri Qur'an, wa qadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu. Imana yaciye iteka, yaciye umurongo iravuga ngo ntimuzagira undi musenga uretse yo. Nta yindi Imana mufite uretse Imana imwe rukumbi, niyo tugomba gusenga. Nanone Imana tu'abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Muzasenge Allah, muzagaragire Allah, ntimuzagire ikindi mumangikanya nacyo. Iyo ni tawhidul uluhiyya. Igice cya gatatu ni tawhidul asma wa sifat. Imana nanone ugasenga Imana, ugaharira Imana icyubahiro cyayo mu mazina yayo n'ibisingizo byayo. Imana ifite amazina n'ibisingizo byera. Aya mazina rero n'ibisingizo uba ugomba kubyemera gutyo, ntacyo wongereye, ntacyo ugabanyije, ntacyo usanishije, ko laysa kamithlihi shay. Allah subhanahu wa ta'ala nta kintu wamusanisha nawe. Allah subhanahu wa ta'ala ntabyara. Allah subhanahu wa ta'ala ntiyabyawe. Allah subhanahu wa ta'ala ntagira intangiro. Allah subhanahu wa ta'ala ntagira iherezo. Allah subhanahu wa ta'ala ntakiri hejuru ye. Niwe byose, akora icyo ashaka kandi ntawe umubaza icyo yakoze. Allah subhanahu wa ta'ala yarakora ibyo ashaka mu bugenge bwe, no nta kurengera, kandi afite ububasha gukora icyo ashaka mu biremwa bye, ko byose aho biva bikagera ni ibiremwa bye. Irindi ryo somo rero tuzakomeza kugenda twigishanya inshallah. Imana nimfasha nzajya nkoresha iki gitabo nanone muri tawhid ilami sunnah al-manshura fi i'tiqad at-taifa an-najih al-mansura. Ni igitabo cy'incamake kirimo isomo rya tawhid, wenda Imana izadufasha. Hajemo ibisobanuro birebire nk'intangire, ko nitugenda dufata kamwe kamwe mu ncamake muzagenda mubyumva neza. Nibingibi hadha wa sallallahu sallam baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.